Yeah man. Mwaramutse iraguma, urakeye ma, urakeye ma, Urakeye. Gitondo we, urakeye ma. Ehehe, ubuyi mu Igobora Company Limited, igisubizo ku bantu bakunda ubuyi n'ababageto ubujya bugoboka. Aravuze ngo Ubuyi mu Igobora Company Limited, igisubizo ku bantu bakunda ubuyi n'ababageto ubujya bugoboka. Inyuma volume niyo. Ese waba ufite agafu ka sosoma, cyangwa ufite akamasaka, cyangwa ufite akakawunga, ndetse n'ak'uburo? Ceceka gasoma inguge. Kavangiye na soya. Aravuze ngo Ndetse n'ak'uburo kavangiye na soya. Have nosia. Niba ugafite rero, icyo gukora ni iki? Cana imbabura yawe cyangwa se akagaze, utereke amazi, ukashyiremo, ugashigishe. Gukira. Agakoma cyangwa amaguma mu ndimi z'abashaka kugasebya bagakunda mu ibanga. Aravuze ngo Bagakunda mu ibanga. Have nosia. Akarusho kandi ku bagabo mugakunda mu ibanga, turabavuganiye ku bagore banyu, bajye bakabatsimbira pembeni aho abana batabona mugahorobye. Ceceka gasoma inguge. Unywa inzoga kubera iki? Waziretse kakubayeho. Have nosia. Ibindi bisobanuro mwabusanga muri Teremusi ahari ababyeyi babyaye vuba, cyangwa muri buri rugo rubamo umupapa utazi mitsingi. Uyi mu Igobora Company Limited, nawe wanywa igikoma ukaba igikomangoma. Akanyanga mu mutara ndakakuro. Seka nkasa. Kubera agakoma kuzuye amasaka, kubera agasukari kabaye gake.